Kabari, akabari karahinda. Ngaho baza uyu nguyu icyo ashaka. Ushaka ikira? Shaka inzoga y'igitabi. Uri kumubaza ngo ashaka ikira? Mushaka iki, bakiriya beza? Kare kose se. Ni inzoga y'igitabi. Yashkanye nyeshkanye. Sa nzira mu kazi. Iki se kandi? Kuko ndi kubona abakiriya bose banshiraho. Oya, barakora hano. Na uyu nguyu umukiriya uri buguha amafaranga niwe uri kubwira gutyo wowe. Bonyereka aho ziri nyimwendere, ntacyo nyimuhe. Wumvise yakubwiye inzoga yangahe? Ngo y'igitanu da. Inzoga y'igitanu usa ntirahabaga, uri kotota, uri kugenda uraje kuyizana kwa siko. Rukumva hano nta Hano ngaha ngiraga inzoga y'igitanu wowe. Nta nzoga y'igitanu. Ubwo ntugiye kuntereza None ibyanjye. mugira iyangahe? Ni isoni. Cyangwa umpe 200 nkongereho igiceri cya se. Nayo mubwire ko ntayo tugiraga. Ngo nayo. Unahita.